kibimenyetso biranga kimwe binyemeza yuko azangirira neza ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko azangirira neza afite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko azangirira neza afite ibimenyetso birenga kimwe amashi binyemeza yuko azangirira neza ibiti bimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko izangirira neza birahari mana birahari birahari mana birahari birahari mana nta mashini kumva nta mashini kumva birahari mana Abafite ibimenyetso mwongere mutere haleluya. Eko mana we. Tracy no hall. Eti sile my gross. Chela muhazne. Imana irambye ngo nkubwire ko ifasha ubuzima bwawe ibuhishe ibishaka kubumira bonye inyamaswa yari yasamye cyane numva ijwi irambye ngo ni inyamaswa muntu mumbwire ngo mukuriyeho muriganya kabiri muhaye ibiruta ibyo yanyazwe gatatu nshizeho n'indishi sakaba Bonyumwere ya mata mu biganza byakwimye Mbonye wicaranye n'abakomeye Mana irambira ngo uwakwirukanseho ntabwo yageze kuca Imana yavuze Yagarukiye mu nzira Ndashimira Imana rero yaduhamagariye umurimo Imana ihabwe icubahiro Amen. Nanezerewe nkunda abagore kandi koko nanjye ndi umugore kandi muri bimwe nkundira abagore nuko nge kuvuga abagabo bihangane n'abasore muri bimwe bintera gukunda abagore nuko ari twebwe kwabyaye umukiza Haleluya no kwango Yesu ni umuhanga cyane amaze kumenya ko agiye kuducungura yabwiye Imana ati rero ndagiye gucungura umunyabya nyemerera ahanyu zica ari naho nyura ndimbabazi Mana ishimwe ahanyu zicaha abari naho Yesu anyura ari imbabazi ako kanya abagore tugira ija abagore gusaba bakomeye Imana mashi bakanayivugiriza imuntu Mana ishimwe amen hanyuma kandi ntabwo ngo twebwe twabarwaga mu mubare Nusoma bibiri uzasanga handitse ngo Yesu ahagije abantu 5,000 abagore n'abana batarimo ubwo twebwe twari ibiki Ndashimira Yesu waduhaye agaciro Haleluya Yesu ndamushima muri bimwe byiza yakoze nuko yafasha abatagira agaciro akabariho bo ahagaciro hanyuma yaje ari icomoro ku bantu bose bakomerekejwe n'igihe ntabwo munyumvise di
Yesu yaje ari icomoro ku bantu bose bakomerekejwe niki niwe wenyine wemeye kwishira hindushi aravuga ngo yemwe abarushi ndafashijwe aravuga ngo nabaremerewe mwese ni munsangi ntiyahamagara abo mu mutugutu gusa cyangwa abo mu kagari ahubwo aravuga ngo mwese haleluya muze munsangi abari muri Amerika abari mu Rwanda abari mu mpande nye zose zis aravuga ngo mwese nemeye kwishiraho uwitwa indushi mutananiwe mwamukomera amashi ndafite intasho rero zano henshi atandukanye maze iminsi ndi mwivuga butumwa murabyumva narasaraye ariko Imana iri muri njye ntabwo isaraye amen biragaragara ko umubiri ufite intege nke ariko umwuka wera ahora ari umunyembaraga haleluya Yesu yabwiye abigishwa ngo umwuka naza icyambere azabayobora mu kuri kose kabiri azabamenyesha ibyenda kuba muri bimwe bituma dukunda umwuka wera nuko tumenyesha bizaba kandi bitari bya muranyumvise iyo ageze ku munyantege nge amuhindura umunyembaraga haleluya haleluya iyo ageze kuciye bugufi asiga mushize hejuru muvuge ngo amen munyemerere rero murambure bibiliya dusome mu gitabo cya mbere cy'abami turibanda ku bagore ariko n'abagabo muhumure Imana irabavugaho turasoma mu gitabo cya mbere cy'abami ibice bitatu ku murongo wa 22 uwo murongo niwe tugiye gusoma hanyuma turasoma n'umurongo wa 23 igitabo cya mbere cy'abami ibice bitatu umurongo wa 22 turasoma n'umurongo wa 23 aravuze ngo ni page 323 aravuze ngo undi mugore aravuga ati oya umuzima n'uwanjye uwapfuye n'uwawe uwambera ati oya uwapfuye n'uwawe umuzima n'uwanjye 23 nuko umwami aravuga ati yemwe umwagirira ati umuzima n'uwe niwe wanjye uwapfuye n'uwawe nundi akagira ati oya ahubwo uwapfuye n'uwawe umuzima n'uwanjye nidushake dusome n'umurongo wa 24 ntacho bitwaye umwami ati nimunzanira inkota barayimuzanira 25 aravuze ngo maze umwami arategeka ati uwo mwana muzima ni mu mucemo kabiri igice kimwe mu gihumwe ikindi mu gihe undi umurongo wa 26 nawe reka tusome nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati nyagasani umuzima ya. Umuzima mu mwihere wimwice nubwo bimeze bite ariko undi aravuga ati ahubwo bamucemo kabiri mubure nawe umubure 27 umwami ahera ko ategeka ati uwo mwana muzima ntimumwice na hato mumuhe uriya mugore kuko ari we nyina amen amen nzanye ijambo rivuze ngo umuzima ni uwacu aba bantu ko batari gufashwa ndabagira nte nzanye ijambo rivuze ngo nubwo bimeze gutyo ari ku muzima kangasubiremo nubwo bimeze gutyo aya majoro rara aya marira uri rutiteze
ibyago biri mu nzira ucamo abavuza induru abatega imitego abaje kuzana amarozi abirirwa batongera abana bawe abirirwa baroga businessia nubwo bimeze guco ariko umuzima nuwacu tabwe ikigeragezo gikura icyo imana yavuze ahubwe ikigeragezo ninzira itugeza mu by'imana yavuze aba turi kumwe batari bananirwa batere haleluya ndashimira imana itemera ko tugwaho abantu bashaka ahubwe itunyuza mu byo bari bazi ko tubizatwica bagatungurwa nuko tubinyuzemo turi bazima Tumbira Yesu uzabanka we Prile oho silihen audivon Ntabwo ubutayi ubukura hica imana yavuze ahubwo ubutayi ninzira itugeza mu by'imana yavuze Inziri tagaraga hakaba mukabwibwi Yesati nje ni kumwe na ujumu hangama ujumu kama shindi kumva ajari Kumanwa na nijo ajarinda ajari kumutumbi kumanwa na nijo iyushutswe nguyo binzira ujutumbira Yesu ukomeze inzira ifunganye tumukure Yesu ajarinda ajarinda umutumbiri kumanwa jondo indaro zose warara amajoro yose warara Imana yacu ni Imana idakangwa nibi. Icogoza ibihe igashigikira umuntu yavuzeho. Upfa kuba waravuganye ni Imana. Nyura mu misozi, nyura mu mataba. Awose niko harusha umutima. Yansaba uwiteka kugira ngo amfashe. Uwiteka nawe ntatinda kuntu. Igitangaza pe, igitangaza pe. Wose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka wera ni ucyunyora usangezi waje mwijura mahoro turekeraho kuza ni ijambo rivuze ngo umuzima ni uwacu uwo murahura umumbwirire ngo umuzima ni uwanjye Iyi nkuru dusomye ni abagore babiri babaga mu nzu imwe iyo usomye bibiliya aba bagore bari bahuje umwuga bari indaya babaga mu nzu imwe bukeye umugore umwe aratwita nundi aratwita Hanyuma rero umugore umwe ngo arabya
hashize iminsi itatu undi nawe arabza bararaga ku buriri bumwe hanyuma ngo mu gicuku untega amatwi igicuku aba bagore bombi barasinzira umugore umwe aryama nabi aryamira umwana we arapfa mugenzi we nawe aryamye neza ariko agirute arasinzira mugore waryamye nawe akangutse asanga yaryamiye umwana ayavuga ngo ngize amahirwe nubwo umwana wanjye yapfuye mugenzi wanjye nawe nubwo yaryamye neza ariko yasinziriye reka mufatanye n'ibitotsi reka mufatanye n'ibitotsi ubundi munyage muguranire kuzana ijambo rivuze ngo abadufatanya n'iminsi ntibazakuraho icyo Imana yavuze hari igihe ubukode bugutera gusinzira batariko nzabuvamo ryari iyi nzu ni ya cumi ubu bizagenda bite ariko reka nkubwire ngo ibishaka kugufatanya n'ibitotsi ntacyo bizagutwara mu byatumye Yesu aza mu isi kwari ukugira ngo azabashe gutabara abageragezwa bose yaraje gutata isi Yesu wacu yagiraga ubwenegihugu butatu ubw'ijuru ubwo mu isi n'ubw'ikuzimu yari afite ubumana ijana ku ijana akagira n'ubumuntu ijana ku ijana ni nayo mpamvu yemeye gusa natwe agahura n'imibabaro kwari ukugira ngo azabone uko atabara abanyamibabaro kuzana ijambo rivuze ngo Yesu agihari ntabyacitse abanyumvise haleluya abaduteze iminsi ntabwo bazi icyo twavuganye nima nubwo asinziriye ariko umwana ni muzima yitwararitse yanze kumuryamira avuga ati mwana wanjye we ibitotsi byo biranze tekereje ukuziga nigutekereza uko nzava mu ikode ariko nubwo asinziriye umwana we ni muzima abakubwira ngo ntaho uzagera bitewe no kubona amashuri yawe make ntabwo Imana ikangwa n'amashuri ihagaciro icyo yatuvuzeho murafashijwe nzagaruke uyu mugore waranga umwana w'agapfa wakora ikinyoma agishakira n'ibimenyetso ndagira ngo mbabwire ko nubwo hari ibinyoma bifite ibimenyetso ariko ndashimira ima ikora nta n'ibimenyetso ndafashijwe we ndashimira Imana ikora nta n'ibimenyetso yageze kwa Sara aramubwira ngo nta bimenyetso bigaragara ariko ni Imana ikora ibitagaragara kugira ngo nkoze isoni abiyita abanyabwenge igeze kwa Hana iramubwira ngo dore Elukana kubwira ko akurutira abahungu no ndashaka gukora nta bimenyetso musa umwe anavuye mu rusengero ngo atungurwa n'igitangaza ko kanyara twita Penina wirirwaga mwishima hejuru bundi Penina birasobanura ngo ihwa arafite ihwa ukiraga gatambuka gahura naryo ariko buryo ntacyo ritwara umuntu wambitswe n'Imana haleluya hari inkweto tuba twambaye zivuga ngo kuko umwami Imana izantabara izo zidukingiriwa tugakubita mu amasogi savuga ngo abazi Imana ya ranga naho shiramwa gasirimba twumva
uyihutishe mwakoma amashyi nta kibazo nta mashyi ndi kumva Bazi imana ya bagatega amahwa bakabona twayatambutse tugakubita mu dutambara bwa ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwaca mu gito mugenzi wanje wambaye rinete mbonye warupfukamye ku musozi uri kurira shaho kandi nkabona imvura irakubye irashaka kuhakunyagirira ngiye kubona mbona ntambara gufite za gukura kuri uwo musozi ariko mbonye marayika araje arakubwira ngo nzi ubuzima bwawe bwa none n'ubw'ejo hazaza ntabwo uzasazira mu mubabaro ngwino va kuri uwo musozi Buretse guceza mbere y'umuzika noneho agufasha ukuboko akujanya ahantu heza rwasura umuntu agiye gutahara ngiye kubona mbona arakubwiye ngo ntabwo ikarico giye cyo gutaha mbanje kuguha umunezero watswe n'imisi ubundi usaza numunezero utsikamira umubabaro umaranye imyaka moyandi magambo iguhinduriye amateka kuko mbonye igukuye ku gatebe kabi igushira ku ntebe nziza kandi ubwo iyo ntebe nziza nabonaga iri mu nzu nziza harimo nuwo muri kuganira numva ijwi irambwiye ngo amateka ye mabi ndayasibye funguye amateka mashasha hanyuma rero muracyafashwa uyu mugore afatanya mugenzi w'ibitotsi aravuga ngo reka muguranire akoresha ikinyoma gifite ibimenyetso afata intumbi ayishira mu gituza cya wa mama musinziriye afata akana ke kazima akishira mu gituza hanyuma umugore nyina w'akana wari wasinziriye sinzi ukuntu yakangutse ariko akanguka hakiri mu gicuku kiyage konsa kana sanga kapfuye abanyeganyeje mugenzi ati reka gusinzira ngize ibyago uziko kana kanje kapfuye undi kuko ari we wari wabikoze ati busi niwe wa mbere wapfusha uzi kuganyirwa guteje ikigeragezo kuza ni ubuhanuzi buvuze ngo mu kigeragezo uje wicecekera iyo ucecetse mu kigeragezo uba wimye satani ntwara kurwanisha muranyumvise iyo ucecetse mu kigeragezo uba wimye satani intwa yakoresha ngo akurwanye ana yakoresheje intwaro yitwa guceceka hari umugore w'umushumenikazi nawe yakoresheje impano yitwa guceceka asiga yorosha intumbi aja gushaka umukozi w'imana iyo ucecetse mu kigeragezo ugisohoka muri nyanga mu gayo nyina wa kakana batwaye kazima tiwe uziko napfushije uwamunyaza ati si niho wa mbere wapfusha ushaka ngo ngutwere serikeye undi ati si ndi gushaka serikeye ko mbabajwe n'ubuzima bw'umwana undi ati ndi kukubwira ko irusororo hari amarimbi ya make
Ntugira ikibazo ndatize ubwirimbi niryo ari nayo ikibazo ko ndi kubabazwa nuko navunitse nkabya nkaba ndagize amahirwe yo gutuma uwa mwambo yati ceceka na nyogosenge yarapfushije aracariho ndatize nubwo shangazi yapfushe nanjye ni ngombwa ngo mpfushe ijuru tujyamo ntabwo ari ivanga mutungo ibyagwa batubanjirije babonye si ngombwa ngo natwe ari byo tubona imana yacu ihora ari shasha mushumba avuze ijambo ryiza aravuga ngo ibya kera bivuyeho turashimira imana itaturebera muri kavu kire aho uhuriye n'imana ihindura amateka no kuvuga ngo sogokuru yari umurozi n'akazi ke aho duhuriye n'imana amateka arahinduka mugore ararira we kubera igicuku mugenzi wamwishima hejuru ati sinakubwiye ko ndyama nabi ubwo wakajyana ndati ko nitwararitse ko nagerageje kwitwararika umwana wanje yishwe niki undati ubwo wajyamye nabi basi kudutwerera ibyaha rero kugira ngo dusebe nk'uko basebye ariko ni muhumure ibyaha by'ibitwererano ntacyo bizadutwara kangasubiremo ibyaha by'ibitwererano ntacyo bizadutwara ni Imana itumva amabwire byo batuvugaho ibitesha agaciro kuko ihagurukije gusiribanga ibyo batuvuze uvuge ngo amen hanyuma uyu mugore mukurira kwe sinzi ukuntu yagize amahirwe ngo umusekuru atambika korera mugenzi mu kiganza umumbwire ngo hirya y'igicuku umusekuru atambika ndafashijwe hirya y'igicuku umuseke uratambika yaratwimanye ishuri bihumbi ni bihumbi kandi siwanga barabisi nejo bundi yaraturamiye tushiri mumu buri munsi iyo twibutse iyo neza haleluya haleluya umusekuru atambika sinzi ukuntu umugore yitegereje ka gatumbi ariko ntabwo ndongera kurira ntari nareba neza cisha umwana wanjye ngo sinzi ukuntu arebye ati amarira yose narize agahinda kose nari mfite uzi ko intumba atari iyanje mugenzi wati ngo iki undi ati ndi kukubwira ko burya ni ibitotsi n'igicuku byatumye ndirira icyo ntazi uzi ko intumba atari iyanjye undi ati genza gake mbere y'uko nongera kurira banza unyere ko wawe ngo mukumureba abona akana nake aravuga ati akana kazima niko kanje iyi ntumbi ni iyawe ngo ratari ko wireba neza y'umwana yapfuye arahinduka undi ati si yahinduka n'imisatsi igahinduka mwana wanjye nzi ibimenyetso bye nutwara twe nari naduciye ariko intumbi iracyafite inzara unadukoze ameza amaze gupfa undi ati no ntabwo intumbi imera inzara ahubwo iyi ntumbi ni iyawe kuko ndi wigeze unaca inzara z'umwana wawe ngewe umwana wanjye mufiteho ibime ndafashijwe we nubwo batuguranira ute ariko dufite ibimenyetso by'umwana wacu ko batuguranira kose abafite ibimenyetso mutere haleluya abafite ibimenyetso mutere haleluya ibimenyetso biranga kimwe binyemeza yuko azangirira neza ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko izangirira neza mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko azangirira neza
Ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko izangirira neza. Ah, birahari Imana, birahari, birahari Imana, birahari, birahari Imana. Nta mashini kumva, nta mashini kumva. Birahari Imana. Abafite ibimenyetso mwongere mutere haleluya. Eko mana we. Tracy no hall. Etisile my gross. Chela muhazne. Imana irambye ngo nkubwire ko ifasha ubuzima bwawe ibuhishe ibishaka kubumira. Bonye inyamaswa yari yasamye cyane, numva ijwi irambye ngo ni inyamaswa muntu, mumbwire ngo mukuriyeho umuriganya kabiri, muhaye ibiruta ibyo yanyazwe gatatu, nshizeho n'indishi zakababa. Mbonye unywereye amata mu biganza byakwimye, mbonye wicaranye n'abakomeye. Mana irambwira ngo uwakwirukanseho ntabwo yageze ku cyo Imana yavuze, yagarukiye mu nzira nubwo yagukereje, ariko ntabwo yakuyeho icyo Imana yavuze. Ibyimana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi no ko ibyimana ishaka ari byo kwiriye. Ihutisha ingoma, ariko icyo nzi no ko ibyimana ishaka ari byo kwiriye gukora. Urugendo, urugendo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ntikubyiturizwa, ntikubyiturizwa ntabwo biriho kandi ibyo mubwiye barokore we. Ntikubyiturizwa ntabwo biriho kandi ibyo mubwiye dore keraho. Umukire ikamugira umuherwe ni wowe. Imana iguteretse mu buzima butungura abanzi, bazaje baca umurongo basange wawurenze, baca uwa kabiri basange wawurenze. Imana irambwiye ngo kugeza ubwo bazacanganyikirwa batunguwe n'aho ugeze. Kitoe has on the party on tinet. Kinhiski fas. Dimombo na maraika ari kugenda genda tera abantu inshinge. Kabada hamwe amaraso mabi akabatera andi maraso. Numvisha ijwi ry'Imana rimbwiye ngo nimbaraga Imana itanze zo guhangana n'imisi mibi tugiye kwinjiramo. Nimbaraga Imana ihaye umuntu wese uri hano zihangana n'imisi mibi tugiye kwinjiramo. Ibyo kuvuga ngo urusengero, nabonaga urusengero tini ho rufite biro hejuru, biro iri hejuru. Mana irambwira ngo ntari urusengero gusa, hazaba hari amashuri hayizontitneha, abaterankunga, abamisiyoneri. Yego Mana yanjye, yego Mana. Mbonye abazungu bari kuza bakavuga icyongereza n'igifaransa, numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana ifunguye umugisha wari waratsikamijwe n'abanyamagambo. Hari abantu bazi kuvuga,
ariko Imana ihagurukijwe no kusohoza ibyo yavuze. Wasuhuje abatambyi bitumye Imana ikujana muri Amerika. Nabonaga ugiye muri Amerika, Imana irambwira ngo Amerika nubwo azahagira gakondo ariko the entire Canada na hafite umugisha. Nabonaga Imana iguhuje n'abanyamaboko barwanira gukuza impano iri muri wowe. Zakorera Imana ku rwego rurenze, uzakorera Imana ku rwego rwo hejuru, uzamenyekana cyane, Imana izabana nawe. Turacyari kumwe. Korea mugenzi we mu kiganza umubwire ngo nawe irakuvugaho bati be perezida w'urubyiruko, nabonaga uri gusezera ngo bayi. Numva ijwi irambwira ngo ntese avuye mu itorero ngo cyangwa Imana irambwira ngo hoya, ntabwo avuye mu itorero, ahubwo avuye ku ntera agiye ku yindi. Nkabona ari kwambara impeta, nkabona ari kwambara costume, nkabona bari kumurura. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo muhaye umugisha urambye. Mbonye ibintu bipanze bimeze nk'amakarito, Imana ntambwira ngo nzamugirira neza. Turacyari hamwe. Suka iminota bambaye ntabwo iri kurangira ra, kandi ubwo nari navuze ngo ndataha kare. None dore ndigufashwa ahubwo kubarusha. Muraho, muracyari hano? Ariko aho gutinda mu bitaro, twatinda mu rusengero. Aho gutinda mu bitaro, tuzatinda mu rusengero. Mu bitaro amaserumu aba ari menshi, ariko mu rusengero we ariko kubwira ngo nza nzakudaradura, nzagushingira, nzakubakira, nzaguha kubyara, nzakugaburira, nzakwa zikurinda mana we, yewe mana, yewe mana, zikurinda zitari. Kugusebya no kugushakira ubuhamya bubi, Imana imukubise ku munwa. Mbonye umuntu aguhereje igifungo uzajya uravuga ngo ni kontake, bivuze neza? Ngiye kubona mbona izina ngo Vewiti. Imana
Imana irambira ngo uwo muhaye imodoka ya Vewit kandi Vewit imbonye itaha ahantu heza hasoba notes inzu ndende ya eta Imana irambwiye ngo mu bagabo bazarama urimo Moraho hoya nawe rakuvugaho mbonye uri gusimbuka ikintu kinini cyane cyari kinyanja kiri guhorera kandi kirimo inyamaswa hanyuma nkabona ugize ubwoba utekereje ko iyo nyamaswa iragufata amaguru mbonye usimbutse cha kinyamaswa gishatse gufata amaguru uzamuka muri Laurent mbonye ugeze mu kirere cha kinyamaswa cyasimbutse kikaje kirahanuka yewe kigerageza kohereza amabuye amabuye akaguca hejuru ngiye kona mbona birangiye cha kinyamaswa ibuye cyajugunye ryamanutse rigikubita mu mutwe gipfuye wageze hakurya mana irambira ngo mumbwire ko ibishaka kumwona no kumwonona bitesheje agaciro ataratakaza ubuhamya mbonye uri gusinyisha gusinyisha Mani irambira ngo uwo nzamukorera ubukwe buzatangaza abantu. Mu bantu uzabyara harimo impanga. Mu bantu uzabyara harimo impanga. Ibukoze vuba ititaye ku myaka ufite. Moraho! Haleluya! Hari abantu tukiri kumwe. Iyo utinze mu nzu y'Imana iguha umushahara. Uhawe umushahara n'Imana. Imana iguhaye umushahara. Mugore ati njye sindana gushingura intumbi itari yanjye. Mugenzi ati wareka nka guherekeza undi ahubwo we hiherekeze. Ngiye umwana muzima n'uwanyu. Ngo barasiga. Umugore nyina w'umwa. Aravuga ngo nta mpamvu yo kuja nawe impaka. Hari umukozi w'Imana uherutse ku musozi witwa Salomo haleluya kandi Salomo birasobanura mahoro aravuga ngo umukozi w'Imana aherutse ku kanunga karututuni katurusha icyubahiro niwe nkwiye kuja kureba Salomo ngo yaraherutse ku musozi avanya y'ubwenge Ndagira ngo mbabwire ko mu ishuri biga ubumenyi ubwenge butangwa n'Imana. Muvuge ngo amen. Salomo ngo yaravuye ku musozi Imana imuhaye ubwenge. Hanyuma uyu mugore ahita yambara udukweto twitwa abazi Imana yawe. Akubitamo agatambaro akavuga ngo hahirwa abafite mu mutima. Inzira zijya isiyo. Niyo bageze mu gikombe. Baki hindura ndafashije ntabwo cyo kibahindura ahubwo gahunda kubafite inzira igikombe waragihi kandi ngo imvura y'umugisha y'umuhindo ikacambika ahita aririmba ati mana wangiriye neza mana nange ndagushi Habwo wande manya mahembe cyangwa ngunde manu murizo murekeraho baturi gucuranga nabi cyangwa siwe uzi kuntu nzi kuririmba maze nzi no gutitiza nzi kuririmba ne ngami wange Yesu uri ngabinkingira ngo simbere ni nyuma singikangwa na satani Ngosi mbere ni nyuma singikangwa na satani Tani kukwaruma Umba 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 Satani kukwaruma
kigira. Hallelujah. Hallelujah. Numva ijwi ry'Imana rikumbwira ngo yemwe abatindanye n'Imana murasaruye murasaruye buri wese agiye gusarura mbonye turi gusoroma mana irambwira ngo nibizarama ariko mana igemba mpagaze ku ruhimbi kumva ko kanya Yesu yaza tukagenda nkabyumva ngavuga ni Yesu uramutsuje wasanga ndi kukuvuga neza ntaco bintwaye wasanga ndi kukuvuga neza haleluya uyu mugore aragenda sanga umwana aramubwira ati nagize ikibazo nabanaga n'uyu mugore mu nzu twararaga ku buriri bumwe nge narabyaye hashize iminsi itatu uyu mugore nawe arabyara mu gicuku twembi dusinziriye uyu mugore ajyamira umwana we birangira apfuye uyu mugore asanze nsinziriye aranyaga akura umwana muzima mu gituza cyanjye amushira mu gituza cye afata intumbi ayishira mu gituza cya ubwo muje wawe nari nsinziriye mbyutse mu mbyutse ngononse umwana nsanga umwana yapfuye ariko mu gitondo nitegereje nsanga umwana wapfuye si uwanjye ahubwo n'uyu mugore wawe ndo amugurane atumva mese ratoya iyo numbi niye undati oya mwami umwana wanje afite imisatsi umwana w'uyu mugore we yarafite afite ndwiri wanje afite amarande mwami uyu mugore namereza umwana wanjye wa mugore na watirata uzi indahiro yarahiye uza abanyabinyoma ukundu barahira uza marira barira bari kwigirisha mwami ndagacheza umutwe ndagatwika uburiri uyu mugore rata uyu mwana wapfuye nuwe ngo babivugira imbere y'umwami umwami arabitegereza bombi abatumva we mumpereze inkota abahanga bavuga ko inkota ari yahindi Dawidi yamuraze haleluya Dawidi yaramubwiye ngo Salomo mwana wanjye inkota niyishe Goliyati hari ibimeze nka Goliyati bizakwitambika hari byene wabo wa Goliyati bizitambika imbere y'ubwami bwawe hari ibimeze nka Goliyati bizashaka kwica amahirwe iyi nkota ibike ngo Salomo yari yaragize gute yari yarayibise icyo ufite kizakurokora ku munsi wa kane magambo meza wabwiwe n'Imana ukayabika aya zagufasha kubyina itsinzi abazi kuzatsindwa bagihari Salomo ati mumpereze inkota inkota barayizana ngo afata umwana abwa ati umwana ngiye kumucamo kabiri mugore umwe ajana igipande undi nawe igipande nyina w'umwana ati ngo iki Salomo ati gahunda ni ukumucamo kabiri nyina w'umwana ati oya naraye ku ijoro ndi kubyara uyu mwana nagiye za kanyarira kugira ngo mbyare umwana wanjye wimucamo kabiri naho wa wundi wari wakoresheje ikinyoma mucemo kwembi tumuhombe rata uzikuru umuhanga mucemo Salomo ati ngo iki mucemo twembi tumuhombe Salomo tuvuze ngo iki ndavuze ngo muce nyina w'umwana tirata nta wamenya niko bibiri ivuka nta wamenya uwo mwana mu mwihera iconzi ico amarasazi
ze ntabwo arapfa amaraso azamenya Salomo ati nshingiye ku bwenge nakuye ku musozi nshingiye ko hahirwa abanyembabazi ko ari bo bazazi girirwa nshingiye ko uyu mubyeyi agifite ubumuntu niwe nyina umwa mutana niwe mwakomera imana amasha tugiye gusenga kambabwira ibintu bine byatumye uyu mugore abona umwana we bibabwire abafite kayi mwandike icambere nuko yemeye ko yasinziriye ubwo muja wawe nari nsinziriye ubwo muja wawe nari nsinziriye igihe cyose wemera kuri umunyantege nke imana izaguhindura umunyembaraga igihe cyose wemera ko wasubiye inyuma bizakugaragarize kuri mu nzira yo gusubiraho wavuye toketa izone tai babwire cha kabiri kankivuge murangurira ibombo ryo kugati icha kabiri kuba yarakangutse agiye konsa umwana ketitonti ile paisonet intege nkeya duterwa n'ibitotsi tugomba kuziyambura tukabyuka tukonsa umwana konsa umwana no gukanga kugasenga mvuge cha gatatu kuba yarazi ibimenyetso umwana wafite abantu ntabwo bafashijwe mbagire ntera kuba yarazi ibimenyetso umwana we afite umwuka wera tuzi ibimenyetso bye tuzi byo elabentai gross ibimuranga tuzi ko akunda amahoro tuzi ko yanga ibya agashigikira ababivuyemo kuba uyu mugore yarazi ibimenyetso umwana we afite babwire cha kane nimukomeza gufashwa ndavuga ni cha gatanu kumenya guca bugufi mu kigeragezo iyo arwana n'uyu mugore kuko uyu mugore ntambabazi yari afite z'umwana kuko we yarazi ko yapfuye bari kurwana umwana bakamukandagira agapfa iyo uciye bugufi mu kigeragezo ugisohoka muri inyangamugayo iyo ucecetse imana iravuga haleluya haleluya vuga icya gatanu ubwo mwemeye na shikarete kumenya aho igisubizo kiva kumenya aho igisubizo kiva avuga ati sindaje mu bapfumu batera inzuzi bati uturanye nande ndaje gushaka umwami wuzuye umwuka wera umaze iminsi ku musozi kumenya aho igisubizo abaje gusenga mutere haleluya ntabwo muzabona imana ihagaze hano imana izakorera mu mushumba imana ikorera mu bo yaremye muranyumvise iyi ntabwo imana izaza hano ubu nyirapasika nakanwa cy'imana ntabwo imana iba ahantu ahubwo iba mu bantu muranyumvise ra haleluya kumenya aho igisubizo kiva itrendi dotedi ayizunitayi mwabifashe nzagaruke uwo muri kumwe mukore mu gaganzo mubwire ngo humura umuzima n'uwawe mubwire ngo humura umuzima n'uwacu umugore yahise kakana ke agenda ari kuririmba ati na kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite nitwifuza undi murengezi arongaririmba ati hari ibanga kubakijijwe aribanga kuri bo muhaguruke dusenge nzagaruka ku ibyo uyu mugabo ntawabivuga ngo abirangize
gusa njyewe mbonye buri wese yakira isaha numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo buri wese niyinjire mu gihe cye tera intambwe uva aho uri winjire mu gihe cyawe utahanye umwana wawe muzima nubwo ibitotsi byaje nubwo abanzi bagufatanije nahuba nubwo abagome bagufatanyije n'ubuzima urimo ariko akira ubuhanuzi buvuze ngo umuzima n'uwanjye haleluya abahetse abana babo bazima haleluya tugiye gusenga uri kubwira Imana ngo Mana hirya y'ubuzima bubimaze mw'iminsi hirya y'ijoro ribi hirya y'amanywa yambereye mabi ndagushimiye ko ntahanye umwana muzima ndagushimiye ko ibyo natejwe n'ibitotsi ubutesha agaciro ukampa umwana muzima data mu izina rya Yesu wowe ufite ubuzima bwa none ukagira n'ubwejo mu nzira y'umubabaro twanyuzemo mu mwijima w'icuraburindi wagaragaje kunesha kwawe haleluya twahuye n'igicuku baratuguranira rwose ariko turagushimiye ko tutigeze tuja gushingura intumbi zitari zacu turagushimiye ko intumbi zisubiranye ba nyirazo turagushimiye ko badutwerereye bamwaye turagushimiye kuko zigitangaza haleluya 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 turagushimiye ko dutahanye abana bazima aba bagabo batahanye abana bazima aba bagore batahanye abana bazima uru rubyiruko rutahanye abana bazima nibyo koko twagiye tuguranirwa kubera igicuku tugahura n'ibitunaniza ariko tugukomeye mu mashi ko dutahanye abana bazima Imana irambwiye ngo mbwire umushumba ngo wowe wateye intambwe imwe Imana ateye 99 izanywe no gukora ibyo udashoboye izanywe no kukuneshereza abanaki iravuze ngo kandi gakondo yawe iyimuyemo arba uwiteka koze ikidasanzwe uwiteka aravuze ngo aguteretse gakondo mu biganza ye ibikurwanya n'ibiguhiga uwiteka biciye intege uwiteka arambwiye ngo niwe mugenama wawe ibyashaka kwitambika mu muhamagaro Imana ibikubitiye kure ndimo mbona buri wese yakira mata mbona buri wese ajya umutsi bona twese duhetse utwana tuzima Imana irambwira ngo ineshejwe n'iri teraniro mukomere Imana amashi mwakira ibyinsi duhaye kandi Imana itanze amaviza mw'iri teraniro Imana itanze umugisha Imana itanze umugisha izo ya makwe yari yarapfuye ikuye impanuka zikomeye muri twe tanze agakiza kumwimerere haya abaririmbyi babashitse umugisha ibakomereje amaboko Imana itanze ibyuma bya muzika Imana izanye abacuranzi Imana izanye iterambere ryo mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri Imana yavuze ngo buri wese natege ibiganza yakire gakondo Imana itanze mwakire gakondo kandi itanze ubugingo buhoraho tugushimiye ko dutahanye abana bazima tugushimiye ubugingo duhaye ntituzakuvaho mama pasteur umurokoye imanuka haleluya mama presidente mugiriye umuhaye umugisha mu rubyaro kandi urwanyije ibirwanya amahirwe ye twese tugushimiye byiza uduhaye ni ukuri Imana yirukanye indwara z'amayobera iravuze ngo tukiva hano twari tugiye kumva inkuru mbi ku mpanuka Imana ihagaritse impanuka kandi Imana iravuze ngo inzago n'amakuba ituberenga bidukingira urakoze ntabwo tuzakuvaho none n'iteka ryose amen.